Ya Didier, ngiye kukubwira agatekerezo kameze nk'ak'ubwa, ariko nyine karanasekeje ku rundi ruhande. So kera umugore n'umugabo barashakanye, sibyo? Bamaze gushakana babura urubyaro. Yego. Bamaze kubura urubyaro rero, Didier, bakabyara, oya, ntabwo babuze urubyaro, barabyaraga umwana agapfa, barabyaraga umwana agapfa, gutyo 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 biraba. Kurikire, tega amatwi wumve, tega amatwi wumve, iri jambo rirakomeye kandi rirakureba nawe, rirakureba nyine. Aha nuko babyara bapfa, babyara bapfa. Bukeye haza rero umugabo kubagira inama. Aje kubagira inama, aje arababwira ati: "Ufite ikihe kibazo?" Baramusobanurira ati: "Njyewe n'umudamu wanjye dusama inda, mu gihe cyo kujya kuvuka akavuka, iyo itavuyemo aravuka agapfa akiri muto." Urumva? Yego. Turi kujyana? Ndi kujyana nawe. Ye, birangije umugabo arababwira ati: "Ese abo bana banyu mubyara bapfa mwarabise amazina?" Mwarabise amazina? Aramubwira ati: "Yego, bapfa, abapfa baba baravutse bapfa twarabise amazina." Okay, umugabo ahita ababwira ati rero umwana wundi muzabyara. Yego. Yes, turi kujyana? Ndi kujyana nawe kabisa. Umwana wundi muzabyara, mukagira amahirwe inda ntivemo akavuka, muzamwite Munnyo. Nanjye ku isi nanakurenganya, nanjye of course nanjye njya mwumva bwa mbere narasetse, narasetse. Mwumva nanjye bwa mbere ako gatekerezo twasekeje, mwumva bwa mbere nanjye ni ukuvuga ngo narasetse, ya narasetse, narasetse pe. Noneho aravuga ati: "Uzamwite Munnyo, uzamwite Munnyo." Bukisi batinze umugore yasama inda, ubwo iyo ngiyo yari iya gatanu, enye zose zari zaravuyemo, bapfa nyine tu. Arangije aramubwira ati: "Muzamwite Munnyo." Okay, baramubyara bamwita Munnyo. Nyine kumwe baza kwita umwana izina nyine, murabizi nko mu cyaro ukuntu abana baza kwitwa ubunyano, icyo twakwita mu Kinyarwanda nk'ubunyano. Bo baraza, mu nyine se na nyina nibo bari babizi ko umwana bari bugamwite iki? Munnyo. Okay, birangije abantu batetse ibiryo, benze ibyo kunywa, bateguye kabisa, abana bazi, ikirori nyine kiraba cy'igitaramo. Okay, noneho birangije mu gihe cyo kwita umwana batambitse abana ati: "Nimuze mwite." Bamwe ati: "Ni Eric," abandi bati: "Ni Manudi," abandi bati: "Ni Emmanuel," ubwo bibarutse agahungu, abandi bati: "Ni Samusoni," abandi bati: "Ni Irarisi." Baravuga baburamo uwufura iryo zina. Okay, birangije abagabo, abagore bari kunywa, abantu bakuru, abana bariye. Okay, noneho wari uyoboye ibirori ni wa mugabo n'undi bababwiye ati: "Muzamwite Munnyo," niwe wari uyoboye ibirori. Arangije avuga ati: "Mwumvisha abana bise izina nabafoye izina, reka duhe nyir'urugo atubwire izina ry'umwana," kuko nyine umugabo muri urwo rugo avuga izina ry'umwana. Ibyo birangije uwo nyine nyiri kuyobora icyo kirori avuga ati: "Nyir'urugo nahaguruke." Arangije aravuga ati: "Umwana wanjye yitwa Munnyo." Jesus. Jesus. Uraseka se? Ari kwaseka akivuga ngo umwana wanjye yitwa Munnyo, abari aho bose barataraka, barirukanka, bakwira imishwaro, baragwirirana, baravuga ati: "Bati se umwana yitwa Munnyo ate?" Si uko se? Sibyo? Kabiri ati: "N'ibi biryo mwariye." Byatekewe nde? Byatekewe mu nnyo. Bakwiriye imishwaro, barasakuza bati byatekewe mu nnyo. Ngo n'ibyo binyobwa muri kunywa byose byengewe mu nnyo. No. Abantu barakana bakiruka. Umugabo yarwanye no gusakuza avuga ati: "Bwira uti kagira inkuru n'umunwa wo kuzivuga." Umugabo yahise avuga ati: "Ko mwirukanse umugore wanjye ataberetse mu nnyo se?" Wetin be that? No, ubutekerezo buragwira ko na of course ntabwo ari ubutekerezo, iyo ni inkuru yabayeho. Ngere video na kimwe bimeze gutyo ya nanjye narabuze aka gatekerezo. Ukumvishe ute se, Didier? Ukumvishe gute ngo numve wagwane? Sha, uransekeje pe, uransekeje, uransekeje. Njyewe ubundi butekerezo ubu ngubu nibwo ngiye kuzajya mbaha. Mwirwa.